Aya ni amakuru mashya. Inkuru iragira iti Nyaruguru yatawe muri yombi akekwaho gusambanya umunyeshuri w'imyaka 8 yigishaga. Ndabona ibintu bitazoroha. Inkuru tuyisome uko ikinyamakuru igihe.com gikorera Kigali mu Rwanda cyabyanditse. Haragira hati urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi umwarimu w'imyaka 34 wigishaga ku rwunge rw'amashuri rwa Nyabimata, ukekwaho gusambanya umwana w'umukobwa w'imyaka 8 yigishaga. Uyu mwarimu yatawe muri yombi kuwa 4 Mutarama 2023 asanzwe aho yari atuye mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Nyabimata mu kagari ka Nyabimata ho umudugudu wa Rwerere. Kugeza ubu uyu mwarimu afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Muganza mu gihe iperereza rigikomeje kugira ngo hakorwe dosiye izashyikirizwa ubushinjacyaha. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitieri yavuze ko iki cyaha uyu mwarimu yagikoze mu bihe bitandukanye, ni ukuvuga ko nyine agikora inshuro nyinshi atagikoze rimwe. Aboneraho kwihanangiriza abakijandika mu byaha nk'ibi, yagize ati RIB iributsa abaturarwanda ko itazihanganira uwo ari we wese ukora icyaha nk'iki cyo gusambanya umwana, ikanakangurira abantu gukomeza kwirinda guhohotera abana kuko ari icyaha gihanwa n'amategeko. Inakangurira kandi abantu bose kujya batangira amakuru ku gihe mu gihe hari ahagaragaye ibikorwa nk'ibi bihohotera abana. Icyaha cyo gusambanya umwana gihanwa n'ingingo ya 4 itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iri tegeko rivuga ko iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14 ugihamijwe ahanishwa igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Ni ukuvuga ko uyu mwarimu ufungiye kuri sitasiyo ya RIB naramuka akorewe dosiye ikoherezwa mu bucamanza cyangwa se ikoherezwa mu nkiko, noneho uno mugabo akaburana agamwa n'iki cyaha, ni ukuvuga ko azahita akatirwa igifungo cya burundu kubera ko yasambanyije umwana uri munsi y'imyaka 8. Nshuti zanjye, baturarwanda muri rusange, mwirinde gukora ibyaha cyane cyane ariko icyaha cyo guhohotera umwana.